Izindi modoka zigenda zikosoma buri mwanya. Wayibonye moteri, wakwibaza ngo ni iyihe? Bayita Toyota Vigo, Vigo, Vigo. Yewe data we, dore Vigo, dore Vigo, do, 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 do. Ah. Hari abantu bajya ngo murashaka Vigo. Ese wabuze iki? Wamburanye iki? Mpari warasenze, ubura iki? Warasenze ntiwamenya Imvura TV se? Jya ku bandi bajye bagufasha. Jya mbona utuntu tw'utwana turi aho ngaho bango turi gucuruza imodoka, bakaza bamamaza imodoka. Hari abandi bahamagara ati: "Sha, turatwana ibintu twadukoreye, baraduhangitse cyane." Iyi ni imodokari nziza, imeze neza cyane, irashaka miliyoni 25 zonyine. Ibaze, ibaze Vigo Toyota miliyoni 25, ntabwo wabyumva. Double cabine, ijipe Vigo ni imodokari ntabona. Iyi ni byose, iyi ni imodokari irenze mu misozi bayiyanura. Iyi ngiyi umpamagare nkubwira ahantu tuyisanga, iri mu ntara, sinshaka kukuyobora hariho, ariko numpamagara ushaka kuyigura, tumamagara kuri 0789741412. Utegure tike, niba ngombwa uze nkwitwarire, urangurire sase gusa. Genda iyi modokari tuyisure. Nyirayo ni umuntu wibera mu bintu by'amafarumasi, ni umuntu kabisa. Imodoka uyitwarira nta yandi maboko izi, ino modoka iza amaboko ya nyirayo wenyine. Ni shyashya, reba uburyo isa, reba salon yayo, reba moteri yayo, tazama moteri yayo. Nini nimekuonyesha na sasa nakuonyesha pia, nitakuonyesha miduga mingi, nitakuonyesha gari zingine. Humura, ndi bukwereka izindi modoka nyinshi, ariko iyi Vigo ntigucike. Nibura umuntu ushaka kugura imodoka, my friend, reba byonyine spotlight zayo, reba ifite kamenabihu. Imodokari ni ijipe, my friend. Ariko ubu koko warasenze uburiki. Iyi modoka ni umupapa mwiza, ayikorera isuku, ayitaho, arayisigasira. Reba uburyo imeze, reba protection yayo, reba muri moteri. Nibanze kukwereka moteri yayo kugira ngo utagira ikintu uyinengaho.